Mama, ngewe ibintu abantu baranangaza. Ugire gutya ujye kugura indaya ikwaka amafaranga y'igiciro kirenze. Ese butike bagendana buriya bayikuye? Uwiteka se yabahaye butike yo kugurisha? Ngewe biriya bintu byarantangaje. Ujya kugura indaya ngo ngende ashaka 5, 10, 10 se bo ni banki ya Beneri. Wowe ubona bidatangaje? Ibi bintu biratangaje, biranababaje. Mwaduhereye ubuntu, Imana yakibahereye ubuntu, mukakiduhera ubuntu. Nanjye ibyo bintu nibyo mvuga. Ubundi tukagisasanura, amazi tukayamena. Tukayamena. Umva, ariko tugaruke kuri ino si, iki gihe iyi si iratubabaza. Umuntu agana Kimironko asanga igicumba kiri hariya, agishota umugeri. Agifite umugeri ishakira ku mwaka inote y'100 kandi Y'100. ayifite mu kanya ari buhite mu nzira Ese niba akayitora. Ese niba wabuze amafaranga n'ibindi bikunanire? Ahubwo bwira umuntu ugasanga ni muzima ari gusabiriza, utari muzima ameze neza ari gukora akazi. Ibyo bintu ni ibiki abantu b'iki gihe bihaye? Icyo kintu nawe ndi kukigaho muri ino minsi. Niba bikunaniye kuba watanga ngo uhereze umuntu, mufashe mu bundi buryo bugaragara. Tubabwire bavandimwe, tubibwire ikindi kintu kiri kutubabaza noneho kirenze. Ese izi video mushaka tubakorere? Tuziteke mu masafuriya se cyangwa tuzireba tube tuziguhunitse ahantu? Oya kabisa, mukenewe. Ikibazo kiri ahantu hamwe gusa, kikahita murangiza mundi mugakora imiti. Subscribe umuvandi, kora subscribe ube umumembazi wacu, ubundi ukore ku kazogera gusa. Ubu warangije kuba umumembazi wacu, byarangiye. Ubundi buri kanya uko video isohotse ikakugeraho. Wa mwanya wo gufata wo kujya kugura indaya, kora subscribe maze wisekere. Indaya tuba tuzishyize ku ruhande, ubundi tubanze turebe ino mizigo yacu, tuyirebe we ibiri mu kazi, yigisha ukuntu ugomba kuva mu buraya. Wumvise yigisha ukuntu ugomba gufasha imfubyi, abababaye, ndetse hariya Kibagabaga kabisa haba harimo abantu bababaye ukabafasha. Yigisha ukuntu wakwibera miliyoneri. Yes, wabonye wa mugabo ejo bundi wakanze subscribe ukuntu yabaye miliyoneri? Uzi miliyoneri ariko se baba Yo. arya cyane turi gukora muri ino minsi bayita ngo iki? Bari kuyita Isaho Media. Wagiye ugakoraho subscribe, waba ushaka gusetsa, guseka wowe n'umugore wawe muri mu buriri, jya ukore subscribe maze wisekere. Ahubwo se urashaka kuba miliyoneri nijoro? Byari ibintu binangaza. Kora subscribe maze wisekere kuri Isaho Media. Ubundi wari wamenye ibyabaye. Ubundi comment, nimba ari ikintu tubwira Share. muri comment, uhite uvuga ati: "Comment hano, ibintu mwarabyangije, mubisubiremo." Ubundi urebe ko tutahita. Nibyo rega ujye no kugura n'indaya ukabona itakuryohereje, ntabwo uyisubiraho. Wejya muri comment utwandikire, utubwire ko ibisigo twakoze idahagije. Aho hantu uzaba. Ubundi share nayo ibikenewe, bro wanjye, share uko bisi bikenewe, ubundi tukakuryohereza. Imizigo. Wumvise? Ubundi n'ijyana waba ubishaka twanabikohereza muri comment. Muri wanjye. comment wawe. Ahubwo se urashaka gukorana natwe kuri ino Saho Media? Isaho Media nta kintu Ugikanda uzayiburana. subscribe, uhita utwandikira muri comment ukavuga ati: "Turashaka gukorera kuri ino channel natwe, mutugezeho." Ubundi ni show, bye bye. Turagukunda.